Yes, okay, haracyari Joel Tech nk'uko bisanzwe. Yeah, kuri ino nshuro nje kukwereka platform nshyashya ushobora gukoreraho amafaranga. Yes, ngira ngo mwese murabizi abasobanukiwe platform. Yes, mwibuke gukora subscribe, like, share and comment. Yes, dore ngiyi platform, uraza muri WhatsApp, ubwo ushaka kwinjiramo arambwira muhe WhatsApp yanjye, ubundi muhe ino platform. Yes, cyangwa ndaza kuyishyira no muri description. Ubundi ukande kuri iyo platform, then dutegereze ko bimara kuloadinga. Okay. Yeah, mu gihe tubitegereje, biraterwa na connection ufite wowe. Yeah, reka nongere nkwibutse wowe nimba ari ubwa mbere tubanye kuri ino channel yacu ya Joel Tech, itwigisha ubumenyi ndetse ikaduha n'uburyo dushobora kubyazamo umusaruro imbuga nkoranyambaga dukoresha. Ndagira nkwibutse gukora subscribe, ukore like, share and comment, ubundi ufungure n'inzogera kugira ngo n'ubutaha ujye ubasha kubona video zacu nshyashya. Yes, ngira ngo nk'uko muri kubibona dutegereje ko connection zigaruka. Mbibutsa, yes, ngira murabona ko byamaze gukunda. Wowe uje bwa mbere urakora sign up. Yes, urakora sign up, ukimara kwinjira uraza kubibona bahita baguha amadolari 25. Yego. Yeah, n'ay'ikaze. Kora sign up, ubundi dutegereze. Yes, ngira ngo muri kubibona. Niturangiza uri buze hano handitse ahabanza ushyiremo amazina yawe yombi, aha kabiri ushyiremo izina uzajya ukoresha, ushobora gushyiramo izina ryawe rya mbere, irya kabiri cyangwa se iryo ushaka. Aha gatatu, yes, kuri kariya ka gatatu gakurikira kuri email, ushyiremo email yawe. Yeah, urugero nitwa Gatanaga Fred 22, wenda urugero, @gmail.com. Yeah, iyo ngiyo niyo ugomba gukora, email yawe ukoresha muri phone niyo ugomba gushyiramo. Then ugere ku hano bakubwira password. Password urashyiramo iyo ushaka, ushobora kwandikamo izina ryawe ribanza ugashyiraho imibare wenda ibiri, wenda ukavuga ati Gatanaga 123, ugashyiraho wenda Fred 123. Yeah, uko ubyumva uko nguko niko ushobora gukora sign up muri ino platform, ntago bigoye. Ukimara kwinjira bahita baguha amadolari yawe 25 y'ikaze. Ubu ikintu tugiye kureba aka kanya ni ese ni gute ushobora kuba wayabikuza? Yes, kuyabikuza ubu nicyo kintu tugiye kureba aka kanya. Aha uraza, yes, reka noneho nanjye noneho mbanze nkore login, kubera ko iyo wamaze gukora sign up muri ino platform, birumvikana iyo ugarutse ntabwo ukora sign up, ahubwo ukora login. Yes, gusa nk'ubu njyewe mpita nikandira kariya kantu kari hejuru, biterwa n'ubumenyi bwawe. Yeah, ubundi ugahita winjira ukoresheje ya email yawe ndetse na ya password washyizemo cya gihe, nibyo bintu ukoresha ukora login. Email ndetse na password. Yego, tugendane akantu ku kandi. Nongera kubibutsa, wowe uje kuri ino YouTube channel ya Joel Tech ari ubwa mbere uyigezeho, turakwibutsa gukora subscribe, ubundi ufungure inzogera kugira ngo video tuzajya dushyiraho mujye muzibonera ku gihe. Mbibutsa ko hano ushobora kuhasanga video zikwigisha gukora telefone, ibintu bijyanye na tekinoloji nyine tu, ibintu by'amakode y'amapassword, uburyo wakora password muri telefone, ibyo byose tubibereka hano. Okay, yeah. Ubundi ukore like nimba koko ibyo ubona twabahaye bigufitiye akamaro. Nurangiza wandike muri comment, umbwire uti ibi bintu birakora, cyangwa se uvuge uti ntago bikora. Ubundi umbwire uti urakoze. Yes, cyangwa se ushobora kumbwira uti njye mfite ikibazo iki n'iki kuri telefone, nkaba nagufasha. Yes, murabibona namaze gukora login. Yes, dore ngaha urabibona ko njye ndi muri platform ya noneho. Utu tuntu twose muri kubona tuba tugomba kuba tuvivuye iyo wamaze kutwuzuza. Kariya ka mbere ni uburyo uzajya wakiramo amafaranga: hariho za PayPal, za card bank, hakabaho za Visa, hakabaho uburyo bwo gukoresha phone. Yes, njye nakoresheje uburyo bwa phone. Wowe niba ufite PayPal cyangwa se card bank, ushobora gukoresha nawe uburyo ushaka. Nde ha kabiri ya ushobora uburyo bwa kabiri, ureba videwo. Urayibuze kubona ahantu handitse videwo, baguha videwo eshatu. Izo videwo ukazireba zikarangira, buri videwo ikwinjiza amadolari 15. Ku ka gatatu ni ukusharinga ino platform abantu 10. Iyo abantu uyisharinze, ushobora gusharinga Facebook, WhatsApp, YouTube, ahantu aho ariho hose ku mbuga nkoranyambaga, umuntu akajya aclickaho. Iyo umuntu aclickseho byonyine, niyo atakora sign up, hagaclickaho abantu 10, biba birangiye. Ubundi ugasharinga abantu 10 bagakora sign up, bakinjira muri ino app. Ariho hahonge mubona hakiriho akantu k'akanuza k'agakasi, nicyo kintu mbura kugira ngo ninjize.